nawe bateranyije abantu hari ubufindo bwagufata ariko ubuntu bw’Imana nibwo bemera ko bagutera amabuye nawe hari ibyo wakoze byashyirishijemo abandi hari ibyo wakoze byazaniye abantu akaga hari ibyo wakoze byazaniye umuryango akaga hari ibyo wakoze byazaniye ivugabutumwa inzitizi ariko ntabwo ubuntu bwatumye bagutera amabuye ubuntu ntabwo bwatumye ujya ku karubanda buragucingiriza aliluya mwamahabwe icyubahiro ubuntu bw'imana buragucingiriza impamvu mu ni iki ni ukugira ngo uwitekerezeho wihane wakire yesu wisubiremo mwamahembazwe ariko iyo utekereje cyane ukuntu isi imeze uribaza ngo umuntu udakijijwe abayeho ate ese utagira umuhumuriza ihumura rikurahe ahabwa icyubahiro utagira imporo ijwi riruta utayandi majwi yose ahumurizwa n'iki mwahimbazwe iyo iyo ibisazi bihagurutse n'iki kiguturisha aliluya ariko umwuka w'imana utanga ubugingo iyo aje mu muntu yasaha imbazwe ngo ibya kera bivamo akaba mushya agahinduka icyare mu gishya uyu munsi rero ndagira ngo utekereze ku buntu ukuntu ubayeho n'iminsi umaze ugenda ugenda umeze utyo ariko igihano cy'amategeko y'amawunsi kikaba kitagukoraho ukaba utaraterwa amabuye ukaba utarakurwa mu bantu ngo ujye ku karubanda ni igihano kiduhesha amahoro ngo cyari kuri we mwamahimbazwe dutekereze kuri ubwo buntu uce bugufi wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza Yesu ahimbazwe cyane turashimira imana ko twongeye kubona umwanya mwiza wo gukorera imana no kuganira ijambo ry'imana muri kumwe na muzirankono isukovya umukozi w'imana mu itorero rya fosco ya cac hano kimironko riyobowe n'umushumba wacu dukunda bishopu fideri masengo imana ibaha umugisha mugoroba cyangwa iki gitondo aho umuntu aherereye inejejwe nuko twongeye kubona umwanya wo kuganira ijambo ry'imana ndizera nk'ishidikanya ko hari icyo imana yagambiriye kandi ishaka ko tumenya kuri uno munsi imana ibaho umugisha reka dusenga imana uri imana nziza uri imana yo kwizerwa uriya imana itangaje uriya imana ikiranuka izina ryawe rishyirwe hejuru izina ryawe ripfukamirwe izina ryawe ryubararirwe mwana nongeye kugushima ko guhagarara imbere y’amaso yawe mvuga ijambo ryawe ndakwinjiza rero ngo wururuke uvugane n'imitima yacu wuruke utwigishe nk'uka wera tuguhaye ikaze turakwemereye uvuge uhindure utegeke utunganye ndakwinjiza kugira ngo mwami ibyo ushaka ibyo ukunda n'ibyo wishimira abe ari byo bisohora uno mugoroba iki gitondo uno munsi ugira umuntu ugirira neza ahantu ari se umwami wacu yesu christ turagukeneye kuruta igihe twigeze kugukenera gukenera imitima yacu igukumburira mu gihugu cya kure nciye bugufi rero mwami ngo ntabarige ahubwo izina rye rihabwa icyubahiro urakoze ni mu izina ryesu christ dusenze twizeye amen yesu ahimbazwe cyane turashima imana ituruhinze muri ibi bihe byose turashima imana iturwaniye intambara zitandukanye hirya no hino ni imana yo kwizerwa ihabwa icyubahiro ndashimira imana abakozi b'imana bo kurihimbaza imana nabo ibaha umugisha bakora umurimo ukomeye cyane imana ikomeze kwagura imbago zabo kandi uko bakeneye gufashwa no gutabarwa guturuka hera hisumba byose ntikabure kubumva iri mu ijoro ngo ibagirire neza ndumva rero uno mugoroba nshaka ko tuganira ijambo ry'imana rivuga ubuntu bw'imana ndashaka kuvuga ku buntu bw'imana imana yanyigishije nimugoroba numva birandenze ntekereza ku buntu bw'imana ndavuga ngo imana itureba dukwiriye kugirirwa imbabazi nubwo tutatekerezaga ko dukwiye kugirirwa imbabazi itugirira imbabazi tutayizisabye itugirira imbabazi tutaciye bugufi kubera urukundo rwayo yabwiye yeremiya ngo nagukunze urukundo ruhoraho ngukuruzi neza ndakwiyegereza kugira ngo dukizwe kugira ngo tubone yesu aze ari igitambo cy'ibyaha byacu ni imana yatugiriye iyo mvuga ubuntu ubuntu ngewe ukuntu mbusobanukirwa busobanukirwa ari igikorwa umuntu akorerwa atagizemo uruhare rero ndashimira imana ya amaso y'imbabazi ikatugirira ubuntu igatanga yesu kirisito kuba impongano y'ibyaha nubwo tutari twihanye tuwo bugufi ariko imana itureba iri mu ijoro tugirira imbabazi yemera gutanga impongano y'icyaha kugira ngo nge nawe dushobore kubaho nyuma y'urupfu kuko mbere y'ubuntu bwa yesu kirisito twari tubayeho mu rupfu twari tubayeho mu kwicwa kubera ingaruka z'icyaha twakoze umwami ahabwe icyubahiro ndashaka kugira ngo nku ntubwire ukuntu ndimo kumva ubuntu umwuka busobanurira n'umva imana yangendereye kuvuga ubuntu icyo ari cyo ubuntu bw'imana ni ukubaho nyuma yo gukora icyaha kandi mbere igihe cy'amategeko ya mose ntabwo ari ko byari bimeze wakoraga icyaha igihano kikakuzaho niyo mpamvu bibiri ivuga ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we Mwami ahabwa icyubahiro cyane yaratutswe arasuzugurwa ajya ku karubanda akorwa n'isoni yambara ubusa aracirwa ageze igihe cyo gupfa ni ukuvuga iyo ugiye muri bibiliya usanga ibintu byose byamubayeho bihwanye n'ibihano byari mu mategeko ya mose umwami ahabwa icyubahiro kubera ko umuntu yakoraga icyaha ku gihe cya mose habaga hari igihano kijyanye n'icyaha umuntu yakoze ariko imana iturebana amaso y'imbaba ziri mu ijuru itanga umwana wayo arabyikorera kuva ku mutwe kugeza mu bworo bw'ikirenge atesitinga peyini twajyaga gutesitinga cyangwa twari tubayeho dutestinga kuko twari tubayeho duhura dukubitana na penariti dukubitana na fayini dukubitana n'ingaruka z'icyaha ari nta kuntu wakwekisi wahunga ariko imana iturebana amaso y'imbaba ziri mu ijuru iravuga ngo nongeye kubibuka nongeye kubagarukaho yabwiye Yeremiya ngo nzongera kukubaka uzaba wubakitse imana irongera iratwubaka nyuma yo gutandukana nayo no kutumvira ijambo ryayo idutekerezaho mwamahabwe icyubahiro cyane itanga umwana wayo yesu kirisito ndashaka kuvuga ngo ubuntu ni iki hari ubusobanura umwuka w'imana yansanze arambwira ngo ubuntu ni ukubaho nyuma yo gukora icyaha kuko amategeko yaricaga nyuma y'uko umuntu akoze icyaha umwami ahabwa icyubahiro natekereje cyane ntekereza ukuntu ku mategeko ya mose iyo bagufata gusambana bakwicishaga amabuye umwama ndaza gusoma mbereke icyo bivuze ngo igihano cyaduheshe amahoro uyu munsi cyari kuri we ndaza gusoma ibyanditswe nkwere ku ukuntu twakize urupfu yivuga ngo yadukijije urupfu rwiteka ngewe mu busobanuro n'umva umwukama ntago ari urupfu rw'ahazaza ahubwo ni urupfu twagendanaga umunsi ku munsi iyo warogaga bakabimenya ntiwabaguke kiri muri sosiyete y'abantu iyo wasambanaga bakabimenya ntabwo wabaga ukiriho wagombaga kwicwa iyo umugabo yaryamanaga n'undi mugabo ntabwo yabaga kiriho be yamenyekanye ariko imana idutekerezaho iravuga ngo reka aba bantu mbagirire ubuntu mbagirire ubuntu babeho nyuma yo gukora icyaha mbaha amahirwe yo kwihana. mwamahimbazwe ndagira ngo nkubwire gukuraho igihano cy'ibyaha kiri dayiregiti ni uguhabwa amahirwe yo kwihana kwihanamwamahimbazwe aleluya nta muntu wabyariraga iwaba icyo gihe bamuteraga amabuye bakimenya ko yakoze icyo cyaha ariko imana yaduhaye amahirwe yo kugira ngo twihane nyuma yo gukora icyaha urupfu yadukijije urupfu twagendanaga yabwiye mose ngo ntugatume umurozi aba mu bwoko bwanjye uyu munsi uraroga ugakwica abantu ukazengere abantu ukabaho nyuma yo gukora ibyo byose nicyo ubuntu buvuze mwamahimbazwe ubuntu turabugendana turi abanyabyaha ubuntu turabugendana imana kuko igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we ariko ubu ubuntu bwaziye kugira ngo bigende gute n'ubutekereza ku ingaruka z'icyaha zitakwicishije uce bugufi wakire yasumwe umwami n'umukiza wizeye uhinduke vuba uva mu mirimo mibi ariko igihe cya none abantu barigisha ubuntu bw'imana bakigisha yuko twababariwe byose yesu yatubabariye bamwe bagatangira gukora ibyaha ngo twarababariwe ariko ndagira ngo nkubwire ubusobanuro bw'ijambo ry'imana ntitukabugoreke dukurikije ibyo twitwaza cyangwa ibyo turarikiye kuko ubuntu iki ni ukubaho nyuma yo gukora icyaha kuko mbere nta muntu wakoraga icyaha icyahangabeho mwama ahabwe icyubahiro warasambanaga bakagutera amabuye ni ku itegeko rya mose murabizi mu bice umunani bya yohana bazaniye umugore wasambanye ngo baramubwira ngo amategeko ya mposhye abivugaho iki mwama alleluia nubwo Yesu atarafa ariko era azi ko yamaze kwikorera igihano igihano giun akarama ngo azabona umwami mana niyo mpamvu dadi avze ngo na nzapfa nzarama ngo kugira ngo abantu impamvu sambana ukawutarawara sida ni mana i girango ikureshe ikurehereze kukwihana ntabwo ari uko tugendera mu mbabazi ngo ibyaha bisage ahubwo kudapfa wakoze icyaha ni ukugira ngo uhabwe amahirwe yo kwihana kwihanauzabone ingororano z'abizera reka dusoma igitabo cy'abakora isaya ibice bibiri ndahera ku murongo wa cumi na rimwe ngo muri we ni na mwakebewe gukebwa uko intoki ahubwo ni ugukebwa kuva kuri kirisito we kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere kuko mwabambanywe nawe mu mubatizo kandi nimwe mwazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga z'imana yamuzuye mu bapfuye kandi ubwo mwarimu upfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu yabahinduranye bazima areruruya yabahinduranye bazima nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarudukuzaho kurubamba musaraba kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro ibivuga hejuru kubw'umusaraba umwami ahabwa icyubahiro ngo ubwo mwarimu pfuye twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro twari dupfuye tutagira imana rurema kubera iki icyaha wakoraga cyabaga gifite igihano cyacyo dayiregiti yaravuze muri iyo ngo abarozi nzabateza ibisazi ku musozi ariko ntabwo bagisara kubera iki igihano kiduhesha amahoro cyari kuri yesu kirisito umwami ahabwa icyubahiro atanga amahirwe yo kwihana ubuzima mubayemo bwo gukora ibyaha ntibikugireho ingaruka ni amahirwe imana yatanze yo kugira ngo wihane uzarage ubugingo buhoraho igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we bamuzaniye umugore ndagira ngo mbereke igihano kiduhesha amahoro ukuntu cyari kuri yesu kirisito umugore baramugendana bamukura muri karitsiye usomeye hano umunani bamukura muri karitsiye aho yari yakoreye icyaha baramuzana baramugendana kugeza aho bamugereje aho yesu kirisito yari ari baramubwira bati mwigisha uyu nguyu tumufashe asambana amategeko ya mose abivugaho iki umwama himbazwe

bakugendanye muri karitsiye bakugendanye mu mudugudu bavuga ngo uyu ni umusambanyi bagushyiriye umwami w’abami utagira intenge yari azi ko ari mu muce kabiri ariko yesu kuri aravuga ngo iki nicyo cyazanye ni uko iyo mpamvu yavuze ngo naje kugira ngo zibone ubugingo ndetse bwinshi twebwe batari bafite ubugingo amategeko yaratubase umwami himbazwe twebwe abari bapfuye batagira imana rurema twebwe abari bazizekane hamere na karande ariko imana irongera igihano kiduhesha amahoro igishyira ku mwana wayo ubuntu bw'imana ni iki ni ukubaho nyuma yo gukora icyaha ariko urwo rugendo rwo kubaho ni uburyo imana ikuresha kugira ngo wihane uve mu byaha uwiteka ahabwa icyubahiro aleluya aleluya muri we ni mwo ngo twakebewe icyo nshaka kuvuga ni iki ubuntu ni iki umuntu yakoraga icyaha akagitambirira ugasamba nugatambera ukica umuntu ugatamba ukagira gute yasukura imanira iratwitegereza ibona hari abantu batazabona ibitambo ibona hari abantu bazaterwa amabuye bagapfa ibona ibone mwamahabwe icyubahiro itanga igitambo bivuga iki ibitambo byose byatambirirwaga ibyaha ibikubira mu mwana wayo imwuzuzamo imbabazi ifite mu mutima imusuka mu ukundi ifite mu mutima bwo kugukunda n'ubwo umeze gutyo yabwiye zekeri ngo nagusanze wigaragura mu ivata ngo nta muntu n'umwe wari wakugiriye imbabazi murebe uyu mudamu ukuntu bamugendanye nta muntu wamugiriye imbabazi n'umuntu wamutinya kuko ari umubyeyi mwamuha ariko ageze imbere yesu christ ntiyashoboye ngo no kumureba ngo acurike umutwe hasi ngo arandika arababwira ngo utarabikora namutere amabuye ariko yesu christ wenyine niwe utarashoboye no kumureba kubera imbabazi yesu ahimbazwe aleluya aliluja dukora ibyaha turi mu nzu y'imana tukagenda tukabaho ubwo ni ubuntu turi abakozi b'imana tugakora ibyaha tukaza tukabwiriza nibwo buntu ntupfira hera abandi bapfiraga agahera ubwo nibwo buntu ukwiye kubutekerezaho ugatekereza ingo z'abandi umaze gusenya kandi bikaba bizwi ariko ntawe uragutera amabuye ubwo nibwo buntu ariko urwo rugendo ubwo ubwo buntu nubwo kugira ngo wisubireho nka ba mwana w'ikirara batekereje ati yo nataye iwacu none arebe ukuntu mbayeho ngo yisubiramo mu mutima we aratambika asubira iwabo ngo ageze iwabo yisara amukunda ubuntu ni iki yasahimbazwe ubuntu ni iki ni igitambo cyatambwe igorogota ukwiye gutekerezaho ukareka kugikandagira paul yabwiye abakora ino mu bice bitandatu aba kabiri arababwira ngo bene data ngubwo ubwo dukorana nayo turabingingira ngo mudahere ubuntu bw'imana gupfa ubusa haliluja ngo mutahere ubuntu bw'imana ubwo dukorana n'imana halleuluya ubwo tuvuga imana ubwo tubwira abantu imana ubu ubuntu twahawe bwo kubona yesu christ tukaba tutagitamba ibitambo by'amafu by'intungura by'ibimasa tukaba tuvuga ngo ndakwizeye yesu umwana w'imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi unyandikure mu gitabo cy'urupfu unyandike mu cy'ubugingo ni ubuntu ibyo ibiguzi imana yahaye ya, ya imbaraga iha imbaraga ibitekerezo by'umuntu iha imbaraga decision making ibihereza imbaraga bisimbura amatungo twatangaga buri gihe icyubahiro aleluya niyo mpamvu uvuga ngo yashize ijambo ryayo hejuru y'ikintu cyose uwiteka ahimbazwe kugira ngo unuryizera rikubere imbaraga irenze niyo mpamvu pawulo yavuze amaze kwakira yesu kristo ngo byamubereye ubutunzi butagira akagero ngo ibindi bimuhindukira nkama se umwami ahabwa icyubahiro kubera iki igihano kiduhesha amahoro umwami yarakikoreye aduha ubuntu ariko ku buntu subwo kuramira mu byaha ububuntu si ubwo gukora ibyaha ububuntu si kugendera mu byaha ahubwo niubwo gutekereza ngo mbayeho nyuma yo gukora icyaha mbayeho nyuma yo gucinya umugabo wanjye mbayeho nyuma yo kubyara hanze narashatse ntabwo byabagaho ku gihe cya munsi baguteraga amabuye mbayeho mbere yo kuryamana n'amatungo mbayeho mbere y’ubutinganyi mbayeho mbayeho ubwo ni bwo buntu kubera ko mbere ntabwo ariko byari bimeze mwamahabwe icyubahiro reka mbere ku k'ukuntu mbere byari bimeze aleluya dusome igitabo cy'abarewe ibice makumyabiri halilu ya yesi tuguha icyubahiro tuguciriye bugufi makumyabiri umurongo wa gatandatu igitabo cy'abarewe kandi umuntu uhindukirira abashyitsi n'abapfumu ngo ngo asambanishe kubashikisha, no kubaraguza nzahoza igitsuri icyange kuri uwo muntu mukure mu bwoko bwe mwamahabwe icyubahiro areruruya nuko mwiyeze mubabera kuko ndi witeye imana yanyu kandi mujye mwitondera amategeko yanjye muyumvire ndi’ witeye kubeza ku murongo wa cyenda umuntu wese uvuma se cyangwa nyina ntakabure kwicwa ibyo ni ibihano kuko avumye se cyangwa nyina urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama umuntu nasambana n'umugore wundi usambanye na na mukamugenzizi we umusambanyi n'umusambanyikazi niba kabure kwicwa ndimo kuvuga iki ubuntu ni ukubaho nyuma yo gukora icyaha kuko mu mategeko ya mose mu gukora icyaha kikamenyekana ntabwo wabagaho mwamahabwe icyubahiro hari abantu bararekeye baretse kukuvuga baretse kuguhana baretse kuguhugura mwamahimbazwe ni ubuntu ubwo buntu rero nibwo pawuro yavugaga ngo mwibupfuje ubusa ahubwo akurikirana kubera iki ntapfuye izi mbabazi iyo ubaho ku gihe cya mose ntabwo uba ukiriho babara guteye amabuye ari ku buntu bw'imana imana ihimbazwe yatanze umwana wayo kugira ngo tubeho nyuma y'uburakari bwayo yesahimbazwi kuko umunyabyaha mbere y'igihe cya mose mw'amahimbazwi urimo kubona ngo n'abapfumu n'abaragura n'abarozi iyo aravugaga ngo nzabahozaho igitsure cyanjye kandi nzabakura mu bwoko bwanjye mw'amahimbazwi si igitangaza ko ushobora kubona abantu bameze gutyo bari mu materaniro bakorera imana ariko ntabwo witeka yagukuye mu bwoko bwe ntabwo yagukuye mu muryango wawe wowe ariko kutagukuramo ntibivuze gukomeza kubikora ahubwo nubwo naguhaye nyuma yuko ukwiriye gupfa kuko ubundi ukoze icyo ngicyo ukwiriye gupfa icyo ukoze kikamenyekana ukwiriye gupfa abatuka ababyeyi babo aba bayirara aba ngo uwo nguyu akwiye gupfa n'amaraso ye ntabarwe kuwamwishe ariko ubayeho kandi ibyo barabikoze ubwo ni buntu nk'amahimbazwe kubaho nyuma y'urupfu twebwe turiho nyuma y'urupfu twakabaye twarapfuye twakabaye tutakiriho kubera amategeko n'ibihano yari afite ariko imana idutekerezaho iravuga ngo reka aba bantu mbahe igihe amahirwe yo kuyihana iki gihano cy'urupfu nyibakureho nyikorere umwana wanjye, bagenda ni imbabazi bagendere mu buntu kugeza igihe bazisumamo bakisubiramo bakagaruka nka wa mwana w'ikirara mwamahabwe icyubahiro uyu munsi ndakubwira ngo ubuntu wagiriwe nubwo kuba ukiriho kandi udakora imirimo yo gukiranuka ubuntu wagiriwe nubwo kuba ukiriho nyuma y'urupfu kuko aleluya icyaha kiri icyaha gifite igihano cyacyo ariko igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we twari dupfuye tutagira imana rurema ngo urwandiko rw'imihango rwa turegaga iyo usomye iki gitabo cy'abarewe ni urwandiko rw'imihango rwa turegaga ni ibihano byari ku bikungeso ni ibihano byari ku mirimo tugenda dukora ariko yesu kirisito ngo harudukuzaho kurubamba ku musaraba w'isoni hari urwandiko yesu kirisito yazinze niyo mpamvu tukibayeho tukora ibi byose ariko ibyo ngibyo urimo impamvu ukiriho ubuntu ni iki ni ukubaho uri muri ibyo ngibyo mwamahabwe icyubahiro ni ukubaho ubayeho muri ubwo buzima witeka ahimbazwe ubuzima ubayemo ibyaha ukora ku mategeko ya mose byari bifite ibihano bituma utaramuka bituma utirirwa muribuka yose uba arimo arwana arwana n'abamereci ngo noneho bararwana bararwana ariko ntabwo nibuka neza niba ari abamereci ngo akanarangije afata ku byashinganywe ngo noneho abanzi babo basubira inyuma b'ishyiraheri barabica barabica barabarimbura mwamahabwe icyubahiro ngo yasubahire kubita imbere y'ubitekara bwate we kuko ariwe wambwiye ngo ni ntabare kuko ariwe wambwiye ngo ni icumu kuri ayi kuko ariwe wambwiye ngo ni nzatabaruka amahoro bigenze bute bigenze bite mana b'ishyiraheri itagitsindwa mwamahabwe icyubahiro aleluya nk'uwiteye aramubwira ati nkuranyirize ubwoko kuko bwancumuyeho bakoze ku byashinganywe ngo yose uba arazinduka ateranye ubwoko baza ngo ubufindo bufata akani akani bamutere amabuye mwamahabwe icyubahiro nawe bateranyije abantu hari ubufindo bwagufata ariko ubuntu ubw'imana nibwo bemera ko bagutera amabuye nawe hari ibyo wakoze byashyirishijemo abandi hari ibyo wakoze byazaniye abantu akaga hari ibyo wakoze byazaniye umuryango akaga hari ibyo wakoze byazaniye ivugabutumwa inzitizi. tumwizitizi ariko ntabwo ubuntu bwatumye bagutera amabuye ubuntu ntabwo bwatumye ujya ku karubanda buragukingiriza aleluya mwamahabwe icyubahiro ubuntu bw'imana buragucingiriza impamvu mu gukingiriza ni iki ni ukugira ngo uwitekerezeho wihane wakire yesu wisubiremo mwamahembazwe aleluya paul yabwiye abakora intara arababwira ngo ni ukuri ubwo tugabura ibyimana twiheshe agaciro nk'abakozi b'imana bagabura ibyayo twirinde tutagira igisitaza dushyira imbere y'umuntu wese Uwiteka ahabwa icyubahiro cyane aleluya twirinde kubera iki turabafatanya bikorwa n'isumba byose ubuntu ubw'imana twahawe twe kubupfusha ubusa ndakwingize ngo uyu munsi utekereza igihano kiguhesha amahoro utekereza amahoro ufite utaka abaye ufite hateruye utekereza ubuzima ubaye mutaka abaye uciriho mbere bosante bekeye amasanda ubuntu n'icyitorero ry'imana ubuntu ni n'icy'iba bene data ni ukubaho nyuma yo gukora icyaha kandi ubundi bitarashobokaga birakomeye kugira ngo umuntu agutekereze uri umunyabyaha avuge ngo baho birakomeye kugira ngo umuntu akurebe nta mirimo myiza ugira avuge ngo baho ni amahirwe kugira ngo wisubireho ni amahirwe kugira ngo wisuzume ni amahirwe kugira ngo wicare witekereze ni amahirwe kugira ngo urarame ku buriri bwawe uvuguti ndi iki ndinde ibi ni ibiki ndimo umwami ahabwa icyubahiro aba kera ikerayo bagendaga batejejwe ntabwo bagarukaga ariko ubu ngubu ntabwo bigisaba kwezwa bisaba ko mfata ibyanditswe nkaza ibyo biri ni umwami ahabwa icyubahiro cyane ibyo ni bwo buntu tubayemo ariko ubuntu bubereyeho kugira ngo utekereze wihane yose ahimbazwe haleruruya haleruruya reka dusome igitabo cy'abaheburaye turaguhe Imana yo kwizerwa buri mana yacu bwite tuzahora tugushima tuzatekererezareza igihe gishyize kera imirimo itangaje wakoze eregure data ninde utagushima ninde utavuga imirimo yawe ku mirimo yawe itangaje urera urera urakiranuka reka dusome igitabo cy'abaheburayo ibice icumi mirongo makumyabiri na gatandatu haravuga ngo niba dukora ibyaha nkana tumaze kumenya ukuri ni haba hagisigaye igitambo cy'ibyaha keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka no gutegereza umuriro w'inkazi uzarya abanzi b’Imana mwamahabwa icyubahiro niba dukora ibyaha nkana paul aravuga ngo bene data binjinga ngo ubuntu bw'imana mwahawe bwe gupfa ubusa nimugira igisitaza mushiri imbere y'umuntu wese mwamahimbazwe cyane aleluya arangije abwira abaheburayo niba dukora ibyaha nkanatwara amaze kumenya yesu ahimbazwe hari abantu bahagarara bakavuga ngo yesu yaramba abariye kera ngo ntakimbaraho icyaha ukundi ariko ndagira ngo nkubwire niba dufitanye ikibazo nge nawe nkakuguriza amafaranga ukayabura igihe kikagera nka kubabarira ideni izo mbabazi urazifite za muzira nkoni, ariko iyo ugiye kwa esiteri ukarya ideni ntabwo izo mbabazi zange zikora ku ideni rya esiteri ni ukuvuga ngo iyo wihannye ukongera ugasubira mu byaha ntabwo bivuze ngo za mbabazi ziragukomezanya iyihano uhindukire mwamahabwe icyubahiro aravuga ngo niba dukora ibyaha nkanatwara amaze kumenya twara kumenya twaramaze kwakira yesu nk'umwami n'umukiza tugendana ijambo ry'imana turi abavuga abutumwa turi abaririmbyi, irimbyi turi abayobozi b'urubyiruko ngo nta kindi gisigaye ngo keretse gutegererezanya ubwoba haliluya ngo keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka no gutegereza umuriro w'inkazi uzarya abanzi b'imana uwasuzuguye amategeko ya mose ko atababarirwaga ahubwo bakamwica abagabo babiri cyangwa batatu bamushinje nka nsikukandagiye umwana w'imana agakerensa amaraso y'isezerano yamwejejeje agahemura umwuka utanga ubuntu ngo azaba akwiriye igihano gikabije cyane kuruta bya bindi nkamahimbazwe uwakandagiraga amategeko ya mose aleluya iki kintu ndacyumvise ngo uwasuzuguye amategeko ya mose kuba atababarirwaga ahubwo bakamwica abantu babiri ngo nkaswe ukandagiye umwana w'imana agakerensa amaraso ye sezerane yamwejesheje hateruye ukandagiye umwana w'imana agakerensa amaraso yamwejesheje amwejesheje iyo amaze kutweza n'amaraso ye yose ahimbazwe ngo ntago haba hagisigaye ikindi gitambo bibiri iravuga ngo yatambwe rimwe gusa yesu ahimbazwe ariko noneho niba habayeho gukeresa icyo gitambo beti fo sante uko ngo ni cye rensa igitambo umuntu uce igitambo cyamutambiwe ngo nta kindi keretse gutegererezanya ubwoba ngo ese uba akandagiye amategeko ya mose ko atababarewe nkanswe aleluya ukandagira igitambo agahemura aga cye rensa yese cyane ngo se nimubona ko akwiriye akwiriye ikirenze ngo biragatsindwa kandi birakomeye gusumirwa n'amaboko y'isumba byose bene data databakundwa ubuntu ndimo kumva muri kino gihe butandukanye n'uburimo kubwirizwa ahantu henshi yasaye imbazwi cyane ubuntu ntabwo ari ugukora ibyaha ngo ubisubiremo yasashimwe ubuntu ni ukubaho nyuma yo gukora ibyaha kuko mu mategeko ya mawusengu y'abagabo babiri cyangwa batatu bagushinjaga waricwaga aliluya ariko ubu niyi icumi bagushinja niyi icumi babimenya nawe urabizi ko atari umwe ubizi urabizi kudakoranye icyaha n'umuntu umwe urabizi ubuzima ubayeho ariko ubayeho ubwo ni bwo buntu kuko mbere ntabwo wabagaho ese ahimbazwe hallehuya w'abaguriye ikizira imana aravuga ngo ni mukuru uwo muntu mu iteraniro ryanjye ni mukuru ikizira cyangwa se uburakari bwanjye bubamanukire umwama ahabwe icyubahiro uburakari bwanjye bugire gute bubamanukire yasaha imbazwe ariko ubuntu buje tugenda nk'abakiranutsi tubaho nk'abakiranutsi twese turaringaniye mu isi turasa nta soni dufite z'ibyo dukora kubera iki yambaye isoni mw'amahabwe icyubahiro nta kimwaro tugendana kubera iki yakozwe n'isoni ariko ibyo byose yabigiriye kugira ngo utekeze kuri izo mbabazi umwakira umwemerere wemere guhinduka yese ashimwe abaheburayo burayo aleluya reka dusome ku murongo wa mirongo itatu n'umunani ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera nyamara nasubire inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira paul ariko ntanezerwa arirangwa ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu umwami ahabwa icyubahiro. twebwe nta gusubira inyuma dufite ndagusabye wisubira inyuma ngo uvuge ngo ubuntu burahagije ntabwo ubuntu bubereyeho kugira ngo dusagishe ibyaha ahubwo bibereyeho ngo dutekereze icyo imana yakoze tutari dukwiriye ubuntu ni iki hallelluja ndimo kuvuga ngo ubuntu ni ukubaho nyuma yo gukora icyaha kandi ubundi wari ukwiye gupfa ubuntu ni ukubaho ufite umudendezo kandi uri umunyabyaha bizwi yose ahibazwe cyane ariko igihano cya mbose kikaba kitakikuriwe kubera iki habayeho igitambo mwana wabamahimbazwe alelouya imana yadutekerejeho yarakoze yadutekerejeho tutaraba gutekerezwa ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera ngo ariko nasubira inyuma umutima wanjye ntabwo uzagira gute abantu bajye bavuga ngo iyi imana iba bariye iyo bavuga gusubira inyuma ni iki ni ugusubira mu byo wari uri gusubira mu ngo nusubira inyuma umutima w'imana umutima wanjye witeka ntabwo uzakwishimira ahabwa icyubahiro reka dusome abaheburayo ibice bitandatu turasoma ku murongo kane kuko bidashoboka ko bamaze kuvirwa n'umucyo bagasogongera imana iva mu ijuru bakagabana ku mwuka wera bakanasogongera ijambo ryiza ry'imana n'imbaraga z'igihe kizaza maze bakagwa, bakavamo ntibishoboka kongera kubahindura bashya ngo bihane kuko baba bongeye kwibambira umwana w'imana bakamukoreza isoni ku mugaragaro kuko adariyo ubutaka bwanyoye imvura yabuguyemo kenshi bukameramo imyaka igirira akamaro ababuhingirwa buhabwa n'imana umugisha ariko niba bumeramo amahwa n'ibitovu buba buhinyutse bugeze hafi yo kuvumwa kandi amaherezo yabwo ni ugutwikwa mwamahimbazwe hrruya kuko bidashoboka yesi ahimbazwe iyihe mpamvu bidashoboka ngo ni uko bakora ibyaha nkana ngo bagakandagira igitambo ngo bagakerensa amaraso y'isezerano ngo bagahemura umwuka utanga ubugingo abaheburayo niko twasomye ibice icumi makumyabiri na gatandatu ukomeze usome wumve mwamahabwe icyubahiro torero ry'imana ndagira ngo tumenye ubuntu twagiriwe kandi ubu bunzakaye ngo umunsi yasuye mubwiye ngo ururuka ndarara iwawe ngo yururutse anezerewe ngo amwakire anezerewe ahimbazwe agakiza ni uku kwaba muri fiyeri ubuntu bw'imana ni uku bwuzurura ifiyeri mwamahimbazwe aliluja igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we yiburishije amahoro kugira ngo wowe ubone amahoro ahimbazwe yishyizeho igihano kugira ngo kwicwa n'ibyaha gukenye ukuzi z'ibyaha mbere bose inda aleluya ya irupfu rwiteka iyo bavuga urupfu rwiteka hari urupfu rwiteka rwo kwihereza ariko hari no kugendana urupfu iteka ryose kubera iki imirimo ukora irakwicisha nita kwicisha uyu mugoroba izakwicisheshwa ariko ngo yesabonyi uru rupfu tugendana twari tubayemo aravuga ngo reka mpanuke ngo niyo mpamvu yavuze ngo intare y'umuryango wa y'uda aranejeje ngo abumbure igitabo ngo amene n'ibimenyetso hari ibimenyetso byari bituriho hari ibimenyetso twagendanaga niyo mpamvu yavuze ngo urwandiko rwaturengaga yarudukuyeho hari ibimenyetso byari byanditsweho hari ibyo twari tuzwiho hari ibyuzwiho nta wundi wabumbura icyo gitabo nta wundi wamena ibyo bimenyetso ukaba icyaremwe gishya mwamahabwe icyubahiro ibya kera bikibagirana ukaba icyaremwe gishya ukabandaduka ahantu maze igihe uryamye ubuzima bwotisanzebe kuyabaka hari umuntu umwe bavuze ngo ariko abantu badakijijwe babayeho bate banezezwa niki iyo umuntu abivuze gutya wumva ari burage ariko iyo utekereje cyane ukuntu isi imeze uribaza ngo umuntu udakijijwe abayeho ate ese utagira umuhumuriza ihumura rikurahe ahabwa icyubahiro utagira imporo ijwi riruta itayandi majwi yose ahumurizwa niki nk'amahimbazwe iyo iyo ibisazi bihagurutse nicyo kiguturisha aliluya ariko umwuka w'imana utanga ubugingo iyo aje mu muntu yasaha imbazwe ngo ibya kera bivamo akaba mushya agahinduka icyaremwe gishya uyu munsi rero ndagira ngo utekereze ku buntu ukuntu ubayeho n'iminsi umaze ugenda ugenda umeze utyo ariko igihano cy'amategeko y'amawunsi kikaba kitagukoraho ukaba utaraterwa amabuye ukaba utarakurwa mu bantu ngo ujye ku karubanda ni igihano kiduhesha amahoro ngo cyari kuri we mwamahimbazwe tutekereze kuri ubwo buntu uce bugufi wakiriye Yesu nka min kandi niba nawe wakeresaga wakandagiraga igitambaro biriya uravuga ngo nta kindi gitambo gisigaye nta yindi mirimo twakora mbese ahimbazwe mureke du mureke tu tube ibyo tugomba kuba kubabyo tugende nk'uko ubutumwa bwiza buri dufite abavugabutumwa benshi beza ariko abagenda nk'uko ubutumwa bwiza buri ntabwo ari benshi nk'uko abavuga abutumwa bameze mw'amahabwe icyubahiro haravuga rero ngo niba ibyo tubikora nka nngo iyo ubutaka bwanyoye amazi ngo abuguyemo kenshi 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 kugwa mu butaka kenshi ijambo ry'imana rikuzaho kenshi utega amatwi abakozi b'imana benshi yose ahimbazwe uraterana kenshi urabwiriza kenshi ariko ngo bwa butaka bagiye kureba basangaho kugira ngo bumeremo imbuto bumeremo imyaka igirira nyirabwo ubuhingira umumaro basanga ngo harimo ibitovu ngo ese asanze harimo ibitovu ni ikihe kindi yose ahimbaza aleluya aleluya abahe burayi baravuga ngo dutwikurwe nk'abambaye ubusa imbere yizatubaza amen ushobora kubikenyereraho kubera ko turi mu buntu tugendera mu buntu n'iyo abantu baba babizi nta ruhare bakigufiteho kuko igihano kiduhesha amahoro yose yarakikoreye kugira ngo tugire amahoro ariko ayo mahoro si ayo kuramira mu byaha ayo mahoro ni ayo gutekereza ubuntu bw'imana yatanze igitambo kugira ngo ngewe igihano cyari kindiwo wo kinkurweho mwamahabwe icyubahiro cya haliluya ubwo ibitovuye bizamutse ngo nta kindi kiba gisigaye ngo keretse gutwikwa niyo mpamvu mu i burayi icumi yavuze ngo nta kindi keretse gutegerezanya ubwoba umuriro uzatwika iki abanyabyaha Yesu uwacu ahimbazwe hareruruya mwami uba bamashyirwa hejuru gutegererezanya ubwoba umuriro uzatwika abanyabyaha kandi hareruruya warigeze gusogongera ukamenya amen aliluya haliluya reka dusome dusome ku murongo wa cyenda haravuga ngo ariko bakundwa nubwo tuvuze dutyo twiringiye tudashidikanya yuko ibyanyu birusha ibyo kuba byiza nuko biza n'agakiza kuko imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yanyu n'urukundo mwerekanye mukunze izina ryayo kuko mwakorera agabera nanone mukaba mukibakorera yesi ahimbazwe nubwo tuvuga gutya twizeye ko atari ko umwe mu ariko ndabahugura kugira ngo nihagire umuntu uzera ibitovu kandi imvura yaraguye nyira agahinga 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 kugira ngo yeze imyaka haneru nasomye igitabo cya esaya kivuga ngo indirimbo y'uruzabibu ngo nafashe imbuto nziza ngo y'uruzabibu ngo nyihinga ku musozi mwiza urumbuka ngo ndayitabirira ngo ncukuramo urwina ngo ndetse ahubaka n'inzu ngo ahingamo imbuto nziza haneru ya y'uruzabibu ariko ngo rwera indibu arangije aravuga ngo niki ntakoreye uruzabibu rwange nari nkwiriye gukora nimumbwire nimucire urubanza njye rwanjye. Ni iki nari nkwiye gukora ntakoze mwamahimbazwe iki imana yatanze umwana wayo imana yatanze abakozi b'imana imana yavuganye nawe igihe kirekire irakwihanisha igutumaho abantu niki ntakoze nkamahabw'icyubahiro n'iki ntakoze nari nkwiye gukora ni munshira urubanza ngiye n'uruzabiburwanjye aravuga ngo noneho ikintu ngiye gukora ngiye gusenya uruzitiro yesi ahimbazwe njye gusenya uruzitiro runo ruzaba ibu ibintu dukora twaramaze kumenya imana rimwe na rimwe bizana akaga yasashe imwe cyane ariko uyu munsi ndakwinginga uyu munsi ndaguhendahenda, guhendahenda ngo ubuntu bw'imana butume ubaho ugenda kandi ukora ibidakwiriye uri umunyabyaha uri umwanganyi uri umusambanyi uri umurozi uri umwicanyi uyu munsi utekereze kuri ubwo buntu yuko ingaruka z'ibyo ukora zitarakugeraho upfukame wakire yesu nk'uwamenya n'Umukiza yiteguye kukubabarira yiteguye kukugirira imbabazi kuko uriya umurima we ashaka ko wera imbuto nzima utarimo kumera indibu uriya umurima we adashaka ko wazamukamo ibitovu ashaka ko wazamukamo imbuto nzima umwami we aba icyubahiro haliluja haliluja ndagira ngo uno mugoroba utekereze ku buntu bw'imana yesi ahimbazwe utekereze ku buntu bw'imana we kubufata nk'uko bwari buri we gufata ubuntu bw'imana nkaho imana yatanze umwana wayo kugira ngo turamire mu byaha uha agaciro igitambo n'igikorwa cyakoze ku musaraba ndetse ashimye cyane kandi bibiri yaravuga ngo niba wumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima ntabwo gukizwa ari ejo guhinduka ntabwo ari ejo ni umunsi wumviseho haneleya ni umunsi wumviseho ijwi ry'imana amen imbabazi zihoraho zivuze iki nuko ufite kwihangana kuva icyaha ukoze icyaha imbabazi zivuze iki nuko imana ikwihanganira ugakora icyaha ukakigenderamo kugeze igihe uzakirizwa uburakari bw'imana n'umujinya wayo ntibikongezwe ku buzima bwawe ariko mbere y'uko yesu kirisito ajya musaraba iyo bakoraga icyaha umujinya w'imana wakongezwaga ku buzima bwawe niyo mpamvu yavugaga ngo nimukore icyaha nimudakure uyu muntu hagati muri mwe umujinya wanjye uzakongezwa hagati muri mwebwe mwe mwamahabwe icyubahiro uze gusoma igice cy'abarebe nabahaye urebe ibyo ubyaha urebe ibihano ntabwo twakabaye tukiriho ariko kugendera mu mbabazi ni iki ni uk'umujinya haliluja yesu kirisito igihano yahanwe yahanywe cyari umujinya w'imana kuba imbabazi aho kugira ngo imana iturebere mu burakari nk'uko yanga icyaha ikaturebera mu mbabazi kubera igitambo cya yesu christ ku musaraba mw'amahabwe icyubahiro ubuntu bukaba iki ubuntu bukaba igitekerezo imana yagize cyo kugira ngo itambirire ibyaha tutigeze tubigiramo uruhare yasaha imbazwe ubuntu ni iki ni iki gihe ugenda n'ibyaha ntibikugireho ingaruka aleluya mese bosa nyabagodama ntabwo ubuntu ari ugukora ibyaha ngo wongere ubikore ngo narababariwe kera ubuntu ni ukubaho ari nta gihano cy'icyaha cyakugezeho ariko imana igategereza yihangana ko wihana wihanayihangana kuhindukira ngo nitegereza yihanganye ngo niyo mpamvu idatebutse umunsi wayo ngo ni ukugira ngo urebe ko hari umuntu wahindukira yose ahabwa icyubahiro cyane ngiye ndashoje ngo wipfusha ubuntu bw'imana ubusa wifata ubuntu bw'imana uko butari wigendera mu buntu bw'imana uko wiboneye yasaha imbazwe cyane iyeze pawure yabwiye abagaratia areba ngo mwabagaratia babapfapfa mwe se mwabanje iby'umwuka none mu biherukije iby'umubiri mweretswe kurisito gutyo nuko mwabonye kurisito yasaha imbazwe kurisito wo mubonye ute hallehuya hari indirimbo ivuga ngo sinzi bagirwa igihe nakizwaga ngo ubwo yasinjiraga mu bugingo bwanjye ngo none umutima wanjye wuzuye hallehuya hari abantu batakiri izo ndirimbo kuko ntabwo umunezero w'agakiza ukiri muri bo hallehuya mese botande be kuyasara reba sisa botara umunezero w'agakiza utuma turirimba umunezero w'agakiza kubera iki tunezezwa n'agakiza igihano yadukuyeho imbabazi yatwambitse imbabazi yatwambitse uka ijwi rikaza muvuga ngo akaza muhanuza akaza ukinangira umutima ariko imbabazi zayo zikakugumaho kugeza igihe uciriye bugufi uciriye bugufi ukavuga ngo ndi umunyabyaha uciriye bugufi ukavuga ngo mbabarira uciriye bugufi ukavuga ngo ndagarutse haneleya uhimbazwe imana yacu navugaga ngo ubuntu bw'imana amwe kubupfusha ubusa tureke gupfusha ubusa ubuntu bw'imana tureke gukerensa igitambo kigorogota tureke gukandagira igitambo cyatanga igorogota turake guhemura umwuka utanga ubugingo uno mugoroba hari icyo umwuka w'imana avugana nawe uno mugoroba hari icyo umwuka w'imana ashaka gukora mu buzima bwawe mwemerere mwemerere guhindura icyaremwe gishya mwemerere aleluya iki gihano kiduhesha amahoro cyari kuri yesu christ iki gihano twagendanaga yesu christ aracyambara kugira ngo uyu munsi uba ugenda ubandadutse uba ugenda uririmba ufite za buri mu mutima wawe mwamahabwe icyubahiro sinzi bagirwa igihe nakizwaga ubwo yesu yinjiraga amurinjye none mu mutima wanjye wuzuye ishimwe nshimira umukiza wanjye hareruya ni igitangaza jya munyabyaha nahawe agakiza mu magana menshi y'abanyabyaha yatoranyije ngo mbe n'inshuti ye narabohowe ndamuririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanjye ntigitangaza ntigitangaza kuko n'ahawe agakiza ku buntu nta gitangaza ntigitangaza njye munyabyaha nahawe agakiza turagushimye mwami kubw'ubuntu bwawe turagushimye kubw'imbabazi zawe turagushimye kubwo kugira neza kwawe turagushimye kuko ukiranuka uri imana yo kwizerwa were imana yo kwiringirwa ndagushimiye we ndasenze kugira ngo imbabazi zawe zuruke ku muntu uzikeneye nsengeye abantu baciye bugufi mwami bashaka gukizwa nsengeye abantu se umwami wacu yasukurisito batsinzwe bashaka kwihana kwihanandasenze kugira ngo ubuntu bwawe mwami imbabazi zawe zibagenderere mwuka wera bagendere aho bari kuko ijambo rirambwira ngo ni wowe utsinda imitima ukemeza genda utsinda imitima waba wenda wemeza genda utunganya ndagusabye ngo aho bari hose mu ngeri zose mu byiciro byose ubagenderere ubagarure ubatunganye duciye bugufi ngo twigishe iby'inzira zawe dushobore kubigenderamo dushobore kubyitondera ari twe abwo izina rye rihabwa icyubahiro ni mu izina rye amen nsenzerinizeye abaho umugisha cyane ubuntu bw'umwami wacu yasukurisito Roko in drugi ima na vivanje namenjene se. Amen.